Umva, ugira Imana arayibona. Yewe. Wowe wirirwa uroba moto y'abandi, kandi iyi ni gwanje. Nta soni kakurya. None waribyibushye nk'abandi bana, none karanuswe kubera kwirirwa Ntabwo bakarongora. bikureba. Ugira Imana abona abamurongora, we wabona nta n'uwakwemera, uretse kwirirwa gusa ufite amagambo hano ku muhanda. Aho ubundi nkawe, yawe yewe, wowe ufite azi ngo afite umugabo. Wu wu wu. Ariko twubahane ubano, ino se tuyisanzeho nyuma y'imyaka Wamenyereye. 20 wa mbeba. Ndagukorera dabo, imbeba ni bene wanyu. Ubu mukorogo yagiye gukorera akazi, uti nka shoki y'ikimotari nkajya kuyakoramo abagabo. Byamaze kuko nayigura amafaranga, chéri, ni amafaranga menshi, wayakura ese wambo? Abantu Wirirwa twaragowe. uza ukora ahangaha katunanije n'amagambo wagira ngo naya. Ubundi wowe utaniye n'abagore bari ku iseta. Inzobe yawe iragira guhombera indange zawe zikora ku iseta. Umva, ntumenyere wa mayibobo, ntumenyere mu bintu umenyeramo ubundi ko gisa uko nguko.